Ikindi cy'abo ngabo ngo Kagame yapfuye, ahubwo basenge ntapfe, kuko napfa twe tuzakora jenoside yarenze iyabo, ku buryo izandikwa mu mateka y'isi. Bagira amahirwe kubera ko n'ubundi ni umubyeyi, ni nawe ubavugira, ni nawe wagiye kubarunda Ubundi muri bakagombye kujya bamusingiza, ubundi Bajye bakagombye kujya bamusingiza basingiza kuko- Kagame, bakavuga ati: "Urabaho, urakabaho Kagame watugiriye impuhwe nyuma y'ibi, nyuma yo guhekura u Rwanda, nyuma yo gukora jenoside, ntabwo wihoreye, watugiriye impuhwe, uratureka, utubera umubyeyi, Kera uratwakira, bajyaga bavuga uzana ubumwe bw'Abanyarwanda," abana mukamusingiza. bakeya. Mwagakwiriye kumusingiza, ariko ubundi ntimugire ngo ni buri munyarwanda wese ufite impuhwe nk'iza Kagame. Mwanjije imwe. Mugize ibyago, ibyo Kagame mwifuriza kuko watumye Kagame tubaho, bikamubaho. Naho ubundi abana bari Mana Nyagasani, akazi barakaye twabakoramo. Bari kubabyora ibyo bivugisha nama n'imikino. Buriya rero abantu reka mbasetse. Hari igihe abantu babona ngo babyaye abana babyimbye inda n'amatama, bakagira ngo ni ukurera. Bakabona abantu babyaye abana babiri bato bakeya beza, akabarera neza, bagakurana umuco, bagakurana imbaraga, bakarya bagahaga, bakagira ngo ni ukwanga kubyara ibyana bimeze nk'imitubu. Uri kunyumva? Ntago ubwinshi bw'umusemburo bugwiza umusururu. Oya, kuba ari benshi ntacyo bivuze. Bo bitegure Kagame bumva gusa ngo birarangiye. Nta nubwo tuzamushyingura wenyine, tuzamushyingurana n'ibindi bintu tugomba kumusasira. Ariko nyumva ibyo bajyaga bavuga ngo Habyarimana ngo apfuye ngo bazamusasira, twe tuzasasa karindwi. Ariko nyumva ibyo rero, bakanga abantu bavuga ubusa, bavuga Barabivugaga se, Mama Wilson? Mama Wilson, bavugaga ko Habyarimana apfuye bamusasira? Ya, mu ndirimbo bajyaga Urabeshya. baririmba, hari indirimbo habanje ibintu by'amashyaka, haza ibintu bitaga PSD, ariyo y'abakombozi, hazaho MRND, hazaho CDR, baza Hanyuma kuyigira. Ubwo wakwibaza: ese baramusasiye? Ajya, ariko ubundi mwaramusasiye Habyarimana we? Bari kunyumva? Ah, okay. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Kagame niwe waduhaye buruse zo kwiga. Yego. I Butare wageze usanga hari abana 100 biga kuri buruse. Mu Burundi wohaba imyaka 50, Abanyamurenge bageze muri 90 mu Burundi kibagira irangamuntu. Yego. Abanyamurenge bageze mu Bugande depuis les années kibagira irangamuntu, ariko Kagame yaduhaye irangamuntu mu Rwanda. Aduha buruse. Icya kabiri, hano muri Amerika hariho abana b'Abanyamurenge batari munsi ya 400 baje muri Amerika bahawe buruse n'igihugu cy'u Rwanda kuza kwiga. Abanyamurenge? B'Abanyamurenge, kandi bakaza kuri opportunity igihugu cyatanze, bakamuheza opportunity nk'Umunyarwanda kugira ngo aje kwiga. Kandi uwo mwana uyu munsi abereye Abanyamurenge umusaruro kurusha u Rwanda, kandi we ari rwamutumye. Igisirikare, muri 2018 hasohotse ikiganiro cya Nations Unies cyakoze statistique ku ngabo za Congo, gisanga ubwoko bw'Abatutsi muri Congo, ubwo ndavuga muri Nord no muri Sud Kivu, nibo basirikare bafite discipline, ku buryo Nations Unies yavuze ngo aba nibo bantu bava mu icoro cy'igisirikare cyokiza Congo. Abo Batutsi bo muri Nord na Sud, iyo discipline y'igisirikare ni Kagame.